Kubita ndagufasha kubita wandetse ninde hano sasa ugomba gupfa niko nakubwiye ugomba kubana ambirwa sindwa n'Imana ibi ni ikira hageze nabona yafate bara yafate we sigo tujumur kavuma sigo tujumur sigo tujumur abanyamune kutujumur amakuru yawe kuri hano naje kwitamo ngo niruhure stress ese ufite stress iki kibazo n'ihungabana ko ndabari bo kunywa inzoga kandi wambaye wanabura urube nkoze nk'umuntu uri ku mazi bimeze bite bintu umuntu aba yaranyuzemo ni byinshi abagomba no kunyuzamo akaruhura ubwonko ufite iki kibazo dera niba ari atari ibanga ryawe cyangwa izindi mpamvu runaka uzagira ngo mbisubiremo wetse kungarurira agahinda ko nari nzi ko kari kuba agenda ufite nakahebera uri ku modoka nziza nibwo bwa mbere imodoka yawe nyibonye urimo uranywera hano ukaba turimo turabibona hano ni NYAMIRAMBO Fezike gusa nyine byagenze bike bande kugerageza kwibagiza umwana wanjye nabuze yanda yavuyemo n'icyo cyangwa baratubeshyaga umwana wanjye inda yiwe yavuyemo nyine bimaze igihe ubu nasaga nkaho nsa n'uwiyakiriye ko mu minsi ishizeho nayo mfite na depresiyo nabonye ikiganiro cyavuga ngo ufite depresiyo wirukankana abantu bakubita amabuye urumva uteka akanya umeze neza cyangwa ntabwo biragenda neza mu mutwe wawe habaye inama z'abaganga ubu ko biri meze neza abaganga barakuganirira ko rero kwihoza inzoga si byagenze bite ko ntabwo ndi kuziyahoza ni ukwenjoyinga weekend ni weekend ibutse ku gatandatu hari umuntu yambaye yitwa Matsiko hano hirya inde Matsiko umugabo wawe mbabara w'inzamurira isukari cya mbere ufite amafaranga kuko njye ndamutse nanamubonye isura ye nayihindanye hasa nano utegera mani nka kera waje kugira ngo umusenza kwicura ubuzima narangiza agira n'uruhare kugira ngo umwana wawe inde wifeme turakwihanganisha ariko wagize amahirwe ubona imodoka nziza uyigendamo dore waje no kunywera hano hantu yewe ndi kumwe n'umudiaspora iyi modoka ekada ngaho da diaspora ubu ngubu bari mu kazi yeguye amafaranga uri imodoka cyane rwose nawe urabibona ko nta kintu ko Matsiko ari umukene nta mafaranga afite umurenzeho aramutse gusabye imbabazi bamubabarira ntabwo bamubabarira kugira ngo mubabarire uko yangarurira umwana wanjye ntabwo byakunda aguteye inda ya kabiri bijyanye no guhura nawe mu muhanda ko nshaka kubahuza mu minota itarenze ibiri iri aha ngaha uhuza nde nande Matsiko na Bera ugira ubwenge cyangwa nawe ufite toro nawe bitanya gutukana nawe ugiganira neza witukana reka nkubaze wowe ari wowe yego so mbivuge mu ruherure mvugo wakwiciye mvugo sinzi uburyo nabivuga ndayavuyemo ko ntabwo kwide ndayavuyemo kandi byatewe nawe Matsiko gute se bivugisha ukuri ayiwe uzi umunigo yankubitaga ariko nawe aramutimburaga ariko nawe uzi imigeri yo mu nda hari ubushya ntukabeshye Matsiko ajya kumuzana njyewe mbabara ahubwo numuzana kuko ndamwicureba konze ko Matsiko mwajyaga mukora akantu k'ubwenge ndamwicureba ntabwo umwica ndashaka kubahuza mukiyunga mukaba inshuti mukaganira nshaka kwirira amafaranga ntuje ntabyo gutambika wambaye inzobe shawunda wambaye nete ufite ibisuko wambaye Bera wambaye neza kabisa wasohotse ibi ni ibishoro by'umudiaspora uri wenyine hano gusa urumva nagenda njyenyine uri kumwe n'umuntu muri iyi modoka yawe nziza nawe uba wabibonye wabonye se mbabarira shida kajya kuzana Matsiko base wenda muganire umunota umwe umbabaye kandi n'u Rwanda ndabizi intambara yawe ndayizi ko n'u Rwanda abakurikiye Kigali yuzi 250 nabaze kubona intambara ya Bera no ku murongo TV sibyo umbabarira cyamuzana ariko ntago nkwijeje ko ntari burwane bayambore n'u Rwanda sibyo oya pe Matsiko namubo ahantu ndahazi nanjye ahandi Matsiko arategera abagabo na ahangaha
Nyamirambo kwa Garamere ku igorosi kuri Seziki. Matsiko. Bikwaye. Wagwane. Wagwane. Meze bite? Meze neza. Urateze se? Ndatuze ndimo kwiga amafaranga. Hakubatu none ntabwo rero guteganya Imana. Iyo mpamake. Kunze ko bakuvuyirwa kira byagenze bite? Ngiye kumvura nka kira nubwo bikureba seya. Rekada? Seya nabonye ubutunzi bushira mu kiryabare. Baguha amafaranga miliyoni nyinshi cyane. Yego. Wowe amajije iki? Nagiye nyakina mu kiryabare seya ndinyagura indaya aragenda arashya. Arashira. Rekada? None. Mbabara nguza n'umugore wawe witwa Bera. Inde. Mbabara mbere y'ugusanya. Mana ndakwinyanze president Bera sinyimushaka mu maso yanjye ko Bera urabizi cyo twapfuye. Ko kwifuza ko rako mugane iminota 2 yonyine. Iminota 2. Nose kuna ndimo kwihigira amafaranga urayama. Bera afite amafaranga yana yaguha ariko. Bera ngo yarakiza asigaye afite imodoka afite umudesipora mu amafaranga. None sumva nimba abonye umudesipora yamvugisha mwana. Rigora baravuga ngo aho yonyihoramo. Aho yonyihoramo. Nyine birumvikana ariko Bera niyahura n'umujasite tipora. Yego. Sivyo? Umujasipora murashoyeze. Rekada. Nje mfite ubwiza. Mbabara twijyana imbere haro ku kabari k'Inyamirambo. Njye imbere yanyu. Ngatoge. Bera ntumuzi. Bera ndamuzi. Uramwibuka. Yego. Umbara tumuhobera. Mpatse president. Umbabare umuhobera. Mpatse. Kubacuze. Yego. Mbere baseyo. Yego. Nago mbireba kuba Imana mu. Afite amafaranga menshi miliyoni zirenga 100. Nakazi k'ibyo ntabwo. Wewe wanze kuva mu butinganyi. Ntabwo. Babaye amafaranga urayangiza. Tene yarakize sigahagara ku modoka. Reko ntagaze. Ikukira naga. Wamubonye. Mbora umuhobere rwo mbabarira kwiginza. Bera ninje matsiko. Ndagas ninje matsiko. Ni matsiko. Bera none kutamvugisha. Hawe bagukuye hehe? Nose mwana cyo mamagariraga. Soza umugore wawe mbora musuhu. Ko yanze konsobanche uje mwana. Wowe. Ahubwo winanyekera. Mbora musuhuze rwose. Nose mwana. Nimba umuntu yanze kugusuhuza nje na kuba afite imodoka ntabwo ibyo byambuza. Bera kuba uri umukire ntabwo bivuze ko udasuza umuntu mwakundanye. Imana aragwa amafaranga please nanjye yamamara. Ibyo ntabwo ari byo ndi kugenderaho. Nose asigaye mbarana mu cokopa. Bera yarakize. Ndagatara mama. Bera yarakize. Kumva se ako gukira se. Ntabwo ngo mbare n'urwane nabigusabye. Usikonde batangiye Ahubwo gufura. nawe ushaka kubinyika. N'urwamba bara na gufura kange pusi yabuze ibyana byayo. Uraza ko mbera ko kurwana. Ariko mate. Nkagashota. Ugashota? Nkashota nyine. Afite icupa hano. Ari gukubise mu mutwe. Urya si buno. Wamubitaga umfatirana n'imbaraga nke na nimpi. Yaratwite ngo ariko ubu ngubu. None. Ubu yakwasa. Ese gato ngo mvuze. Bera wa kera si wowe ubu. Ubu yakwasa. Wanyase none. Rahira arebera mu mafaranga arebera mu yandi bebe seyo ntabwo ndashobwiza Mati oya uyibesha amafaranga warayamaze nyine narayamaze ndabyemera sibyo ndamubyere kwa amafaranga narayamaze sibyo ntabwo bikureba sibyo nawe afite amafaranga yashira imodoka yashya najyanye mu kijyabareze wagiye muri beta amafaranga yamaze nagiye ndabana wabuze ubwenge ubura nubwo gukoresha igitogotogo sinambaye neza wambaye ikanzu bareba koma mbuze bera ndakumva muratangiye ibyanyu imangu fashe ishakoshi kangufashe ishakoshi yawe imangu fashe n'icupa oya zana ndari munene oya yimenagura oya sigaho oya modoka wenda yine oya ndeka mwerekere nyine atahe nawe gene n'amaguru baragufunga imyaka 15 nyege baragufunga nagire nyimene baragufunga nkubita nyimene none ndebo oya umva nibura umugabo shiriwe hasi mu rwashe amaboko karankubitse no kwera nibura umugabo shira hasi buye nibura umugabo rikire hasi bera asure uranshaka amahanga ndaje gukubita sona nyoko baba bashize zarangofana urifuze bera ndeka nanjye ndarukuramo tamaye akoze biriki tamaye ndada fashe telefone zarangofasha ngegerawo agukubita kavuye ubona bera ndabitaga tamaye bera wandetse kubita ndagufasha kubita wandetse bera ndakura uri wiyemesha manje cyobe mukubita uri wiyemeye bera munkubitira kubita sha kubita yari yiyemeye yo kavura umuheto
kubita imbwa kubita inyegera yari yiyemeye akavuka baramunigi rashi barawandetse yarahira ashatse hoya reka ukubite dore uciye ukoma dore aciye ukoma yedo wabonye aguciye ukoma wabonye urumva mwana wamubyabare kandi hoya kakubita nkahambira umuciye igikoma baramunige hoya na hoya ayo ndakubise imbwa warura imisega wari wiyemeye kandi amukubita kandi akuri hejuru wabonye agasuzuguro umugabo ninde hano umugore ninde umugabo ninde umugore ninde umugore ninde hano sasa ugomba gupfa niko nakubwiye ntagomba kuvana matiko nyeneme uremera imbabazi yego bera watababarira ukaba wamurekura bera wandetse wandayawe kumanya ndaye kubera iki utangiye kwidoga nikubita inyegera kubita inyegera nari wanyishije agushyira kwegera nagakwega hafi kubita inyegera rahira kamuki ambirwa sindwa n'Imana ibi ni ikira ora musenzi sha bera abantu abamotari barabibona urumva abamotari nabo bumiwe matiko manuka bera ndamaye akosi umva niko ye mutera amabuye amanuka akavura birawanditse hawo kinyesha ibi ni ikira nageze namubona kavura muyana abantu bayibonye hano ngiye kuguha umuboye iki wowe urizanye hano urizanye kubitwa ugenda upfurwe wagapfuye uyu mukobwa nta mikeke agira kuva na kera ararwana ayiwe we umuntu yanditse mwa wanyishije kamerama matsi koko umuntu w'umugabo bamunige yemere mwana icyo umpamagariye mwa oya njyewe ko ntabwo nari mbizi nicyo umpamagariye ngiye nguje n'umugore wawe matsiko bera mbabarira umurekure wenda nk'umunota umwe wanza ahumeke sibyo ahumeke iki se kagomba gukora ko yankoreshe shaho rwose babawe mureke humeke marako matsi wemeye wemeye mareka amaboko rero mareka amaboko urambona ngavuye hano mbere garuki hano nkubwira urumva ko matsiko yemeye kuba inganzwa urumva matsiko yemeye kuba inganzwa nabyemeye wemeye kuba inganzwa wemeye kuba inganzwa ntabwo nabinganzwa hasi ikintu cya ntabwo nabinganzwa uri inganzwa kandi bakunesheje genda kwica bakunesheje ko se ni iki gasike igihe kiragenda ndabona ndagara iki kintu sinakire ibintu ntabwo wankurikiranye ni wowe umufashe ariko yaraboneye ikigo nta nigeze mbibona kuva nabaho arimo kunyika mwa kandi wowe mwiyenjeho reka yamufatiye mu ijosi abatemwe nta mbaraga bagira baba baratutomoye barakubomoye yewe ntagende ndabona urange sinanakaretse mubabarire ngaho ndeka namba bera birawandetse intambara yireke matsi itonde wese intambara yireke bera nakubashye ajya kubaha imishyikirano sibyo njye namwubashye mwubahe yego bera niba yakubashye nawe mwubahe sibyo ubundi kwanza umuhoye iki kumukubita uramuziza iki oya mureke uramuhora iki uramuhora iki matsiko yego usanze hano uramuhora iki inzoga yako kagoze akose nawe
Kusi. Dore. Hasi ni. Agari wenyine wabumwereye inzoga. Batubone wari umusazi. Reka murundi rukweto rwanjye. Inzoga y'abandi bisinywe. Mu murundi rukweto rwanjye. Mu mujyi baguha icyatsi. Na murundi rukweto rwanjye mwana. Wa murundi rukweto rwanjye bera. Bera wa murundi rukweto rwanjye. Yaba kucumurira. Mwana Umva. Kamibyanjye. Kaho bisa nigera. Wa murundi rukweto rwanjye mwana. Niko. Bera wa murundi rukweto rwanjye mwana. Bera wa murundi rukweto. Oya muri icupa hasi icupa ri. Iyo cupa ri. Yarasigaho iyo kuri nkubite mwana. Oya sigaho. Iyo cupa ri. Benje mu rukweto. Oya iyo cupa. Mu rukweto rwa. Mu rukweto rwa. Ticu umunyarwanda w'abana. Bera nje. Uko matsa. Matsa. Ndakumira. Rum. Bera ngamba bari. Na mu rukweto rwanjye mwana. Neza ari inkweto n'umwana kibabaje ni igiki? Urukweto n'umwana hababaje iki? Agira ngo azura Kasene. Ase mwana bera. Cyangwa ndabona ndaka. Besura. Bera wandetse mwana. Naho ngo ndakwica. Tama yabaze. Abantu babanye bahira. Amaye. Abase bahora uri ibipangu by'abana. Mati manuka. Nimwe ntabwo ufite. Manuka hano. Aka kantu kakwica mwana. Umugore aguteye ubwoba. Kakwica. Umugore aguteye ubwoba hano. Manuka. Bera wambabare mwana. Manuka. Babara boss. Manuka. Mati manuka niba ntabwo ufite. Ntacyo yirasa. Manuka nyine. Niba uri umugabo manuka. Nyine manuka. Oya mukwa bera. Wono ngwiri etabe muri iyi minsi. Bera sinzire na Muri minsi ngwiri etabe. Ako. Bera wandetse. Yari n'ibintu yankora yurumva. Muri iyi minsi Bera wandetse mwana. ngwiri etabe. Inye bera. Bera wandetse. Itonde. Sinakubashye wandetse mwana. Sigaho. Murakuretse. Wambabara boss. Mwate umutekano muke mu mudugudu. Mwe Nyine nandeke nigende. Mweka yigendere wowe. Nyine mama horo. Ndeka yitahe. Nyine hindukira. Baje gutanureba inyuma. Genda nyine utareba inyuma. Mubase. Niko matse. Ntose kandetse mwana. Urumva. Mwebwe koko. Nureba inyuma. Niko. Nigute wemera ko umukobwa akunesha? Ugiye mu mibyaro y'abaturage. Ugiye mu mibyaro y'abaturage. Ndakihonda Kubera iki? ndakika. Kandi yakunesheje. No, ari yes. Arabona ajya Oya nagaruke naze. Ntukabe. Naze nkwereke. Ajyanda ntukabe. Naze nkwereke mwana. Umwereke Nagaruka nagaruka. umwereke ibikiza. Nagaruke nkwereke. Jya nuko mushyiremo imiyaga. Barakubomoye. Nuko nanze ko. Barakubomoye jya. Nuko nanze ko bamfunga. Barakubomoye. Nanze ko bamfunga. Niba barakubomoye urumva? Mbese. Yego. Inkweto zanjye zose hazijugunye. Yego. Urumva? Kandi agiye he wa mukobwa kamukurikire ndebe. Yengu washa. Ngaho. He? Mati. Arakwita rero. Arakwita. Ha? Mati. Mati. Uzi nkuna afite? Uzi nkuna afite? Uzi nkuna afite? Afite mwane. Wayibonye? Makangu kubita. Uzi nkuna afite? Kubita. Reka. Uzi nkuna afite? N'ubu ntabwo uragenda. Ntabwo ndagenda. Urashaka gupfa. Ntabwo. Amaherezo. We. Amaye. Agas. Arabaye mabara. Baturage Nyamirambo bumiwe. Renga. Ntabwo basinongera kuguha none. Berandeka. Ntabwo nongera Berandeka. Ntabwo. Yafate. Berandeka. Yafate sha. Nana. Kaho. Nari nakuretse ndikuragira ariko ugarutse uja kurwana. Mereza kiriya kintu umukuru. Akira nyiguhe akira. Amwe katigwa n'Imana. Reka njya kwicira ingege. Oya. We, sigo tuje umuntu kavuma. Sigo tuje umuntu. Sigo tuje umuntu. Abanyamune kutuje umuntu. Sinikira. Habe tuje umuntu. Sigo tuje umuntu katigwa n'Imana. Ye nibi. Hano uri mu bengi byabereye hano. Ufunguzo se narutaye hano.
dore no akazi ka nyamara wewe mbertebuka yahoreye mwana nende bera atira Vai hano. Vai afata umuntu yawe ni adahuye. Ntabwo ujyanye rangisha. Oya. Fata hano go yahwereye. Iki inde? Ntabwo ari njyewe koze ndakuru. Ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari njyewe. Ntabwo wancika. Vai hano. Ndakura we. Oya we ntabwo nshaka gufunga mu ndakura we. Oya.